nje hano badutabaje ku kibazo cya Petit Frere, batubwiye ko yiyahuye. Turahageze dusanga uburyo batubwiye yiyahuye ni uburyo butumvikana, kuko inzu ya metero imwe na 80 bavuga yiyahuriyemo kandi ayirengeje. Ntabwo bishoboka ko umuntu yaba yiyahuye, kandi amaburo ari gukora hasi n'umugozi bigaragara ko ari uwo babumushyizemo, nubwo yaba yishwe bakamumanikamo. Ni mu majyepfo Rwanda, mu karere ka Kamonyi, mu murenge wa Runda, mu kagari ka Ruyenzi, aho umugabo witwa Gabakanirura Damascene yasanzwe mu bwogero amanitse mu mugozi yapfuye, nk'uko bisobanurwa na bamwe mu bavandimwe be ndetse n'abari abaturanyi be. Twabimenye natwe mu gitondo, ntabwo ayo makuru twaraye tuyazi, njyewe ndi se wabo. Hanyuma rero mu gitondo bampamagaye bambwira nyine yuko ngo uwo mwana yitwa Bakanirora yapfuye. Mbaza rero se yapfuye azize iki? Ambwira ko yapfuye yiyahuye. Byagenze bite? Mbaza uko byagenze. Rero barambwira nyine ngo yaje nijoro wagaragaza ibimenyetso nk'umuntu wasinze, hanyuma ngo asaba umudamu yuko yamuha umwana akamusezera. Hanyuma ndamubaza nti se umwana bamumuhaye? Ati yamusanze aharyamye amera nk'umusezeye arasohoka. Ati kubera ko rero hari ukuntu twari dusanzwe tubana bimeze ukuntu, ati nagize ngo wenda aragiye bisanzwe araza kugaruka, ubwo rero ngo aragenda ngo akingira inyuma. Umudamu rero ngo agiye kubyuka mu gitondo ngo akingure yumva harakinze, ngo abone umuntu uhise arebeye mu idirishya ngo ahita amubwira ngo amukingure. Jyewe yambwiye ko hari mu masatanu, ariko mu gitondo by'ubwo hari hakeye, hari hamaze gucya nyine. We yarabyutse, ntabwo yambwiye isaha, ariko yarabyutse ngo abone umuntu arahise gutya, nawe ngo aramubwira ngo namukingurira. Ubwo rero ngo aramukingurira. Ubwo ugiye uko yambwiraga ngo ati ngiye muri douche rero ngiye gukaraba mu maso, ati mpita mbona umugabo aramanitse muri douche yapfuye. Uwo muntu ntabwo turamumenya, ariko abantu ba hano baramuzi. Ntabwo umuntu yakeka gutyo ngo niwe waba yamwishe. Nta ibyo waba ubeshye, ntiwamenya neza niba ari byo, ahubwo wenda umuntu yakora iperereza rihagije kumva uwo muntu wakinguye uko yasanze bimeze, se yakinguriye uwo mudamu bigenza bite. Amaze gukingura uwo muntu wakinguye hano, sinzi niba ari hano, ariko ibyo byose amakuru baduhaye batubwiye ko ari umuntu wamukinguriye, ariko arahari, arazwe n'abantu ba hano baramuzi. Iperereza rero ryadufasha kubaza uwo muntu wakinguye n'uburyo yakinguye n'uburyo basanze umuntu yapfuye. Urebye ibimenyetso biragaragaza rwose ko atiyahuye, kuko umuntu ibirenge bye byakoraga hasi, kandi iyi nzu nawe murabona uko ireshya. Yari umuhungu utari mugufiya cyane, yashoboraga no kwirwanaho mu gihe yumvise umugozi umufashe, kuko byanze bikunze amakuru tujya twumva y'abantu biyahuye bakuye umugozi umufashe agerageza kwishwaratura no kwirwanaho ngo arebe ikindi cyamurengera. Hari hari uburyo rero bwo kumurengera iyo kuba ari ukwiyahura, niko twe tubireba. Twinjiye mu nzu kuko twasanze umuntu akandagiye hasi ashinze amano, umugozi ntabwo wari uzengurukije ijosi ryose, wafashe igice kimwe, kuko turamweguye ahita amanuka. Uko mubonye ntabwo ari umugozi wamwishe, kuko umugozi ufashe umuntu ukuntu uba wizengurukije, hari ukuntu arwana afata umugozi awiyaka, ntabwo rwose ntabwo ari umugozi rwose, ntabwo ari umugozi. Icyakozwe, hakozwe iperereza tukamenya amakuru y'igihe yatahiye, aho yari avuye n'uburyo yageze mu rugo, kuko amakuru nasanze avuga yuko yaje ageze mu rugo ngafungirana umudamu aza muri douche ngahita yiyahura. Ibyo ntabwo bibaho, ntabwo ndetse asanzwe aza amufungirana akagenda. Nje hano badutabaje ku kibazo cya Petit Frere, batubwiye ko yiyahuye. Turahageze dusanga uburyo batubwiye yiyahuye ni uburyo butumvikana, kuko inzu ya metero imwe na 80 bavuga yiyahuriyemo kandi ayirengeje. Ntabwo bishoboka ko umuntu yaba yiyahuye, kandi amaburo ari gukora hasi n'umugozi bigaragara ko ari uwo babumushyizemo, nubwo nta proof, ariko bigaragara ko yaba yishwe bakamumanikamo.
ntabwo twakeka ko n'umuntu wabanaga neza na buri wese, ntabwo twamenye uburyo byagenze. Abashinzwe iperereza nibyo bari gukurikirana bari butubwire. Turasaba ko iperereza ryimbitse ryakorwa tukabona ubutabera. Ntawe tuzi. Bisanzwe by'umugore n'umugabo. Uko ntuye kure ntabwo nzi ngo babanaga. Icyo nzi ni uko babanaga yitwa Bakanirora. Nka 26. Umugore barwanyije buri kamuhana njyewe niwe nabashe kubasha kubona. Ijoro yari ari kumwe n'umuhungu hano ari uyu nguyu Shuadiro, njye nabanyuze isaha saa sita ari kumwe na Shuadiro ari kubwira uno muhungu ahubwo ati ujye ugerageza wihangane, dore uri umuntu w'umugabo. Bakomeza basaba ko bakagombye guhabwa ubutabera ndetse bakagaragaza ko Bakanirora atigeze yiyahura ahubwo yishwe akaza gushyirwa muri ubu bwogero. Gusa ubwo njye nkurikije uburyo njye mbasha kubyumvamo, iperereza rive ku uyu muhungu babasha kuba nababonanye ejo n'umudamu ubwabo hano barwara kwa ko barwaniye ku musozi hano ka muhanda, bamenye n'uburyo gahunda zimeze, ariko nta kibazo nyirahinzi wo muvandimwe yajyanaga n'abantu. Uno muhungu ejo twaririrwanye bigeze mu masaha 9 z'amanywa, namusize ahantu ku kabari ahantu yari ari, ariko uburyo yaje gutahamo ntago mbizi. Na ngiye kubona mu gitondo mbyutse tubana mu gipangu, numva abantu bari gusakuza onze ndebe ibintu nje tayi twasangiye ataha ntago nabimenye, ariko amakuru mfashe ngo yageze hano umugore uwo muhungu amwaka yaka umugore w'umwana ngo aramubwira ati mu mwana wanjye umwana uzamujyane mu cyaro bamuhe 8. Umuhungu yasohotse, amaze gusohoka umugore ngo ahita akinga, nako uwo muhungu ahita amukingirana inyuma ashyiramo igikondo. Ubwo mukeye mu gitondo umugore ngo sinzi umuntu yabonye mo hano akuyeho rido, amubwira ati nkingurira. Ubwo yakinguye ubwo twese amakuru dusa tuyamenya ko umuntu bitewe n'ukuntu mbonye bamukuye mu mugozi bamufashe gutya, kandi nzi ko umuntu umugozi wiyahuye agobeka ugahita ufata neza, ndakeka ko rwose ashobora kuba yahohotewe abagizi ba nabi. Simbizi ukuntu byagenze rwose. Noneho njye ndibaza, umuntu wapfuye yiyahuye ahagarara hasi umushumi ukaba uri mu ijosi, mu by'ukuri yapfuye ahagaze kuko amaboko yari ameze uko ahagaze nk'uko mpagaze uku, usibye akagozi kari hano. Gusa ntago yiyahuye, ariko njye ndabona yaba yishwe akajya bakamushyira mu kagozi. Ikibazo cy'umutekano nta kibazo, irondo rirarara rwose, uranasohoka ukabona umuntu uri ku irondo. Gusa ahubwo ukuntu byagenze ntagire ubimenya, kandi iryo rondo ryanarawe ntabwo mbizi. Ntabyo nzi kuko njyewe ntuye pfiye hasi. Umuntu wiyahuye afunga amaboko, umuntu wiyahuye byanze bikunze ukuntu utera imigeri kakagufatira hano, ikaba yagufatira mu yindi poza, ariko umuntu yari ameze neza ahagaze gutya amuhose arahumbitse. Ntabwo rwose nahamya yuko umuntu yagiye kwiyahura ari wiyahuye. Ni mu gihe iby'uru rupfu kandi bikomeza bishimangirwa n'umunyamabanga nshingabikorwa w'umurenge wa Runda ari we Ndayisaba Jean Pierre. Amakuru twayamenye inzego z'umutekano n'ubuyobozi birahari, kijyanye n'umutekano nta kibazo kidasanzwe cyari gihari, kubera ko no muri ibi bihe by'iminsi mikuru nta kese n'imwe twahuye nayo, haba muri ako kagari ka Ruyenzi no muri uwo mudugudu by'umwihariko. N'uwo muryango ntabwo ari mu miryango dusanzwe tuzi ko yari ifitanye amakimbirane, niyo mpamvu rero hagomba gukorwa iperereza ryimbitse. Ubwo twakubukaga muri aka gace, uyu murambo wa nyakwigendera wari umaze kuwamanurwa muri ubu bwogero n'urwego rw'ubugenzacyaha RIB, ukaba wahise utwarwa kugera ngo ujye gukorerwa isuzumwa hamenyekane icyaba cyamuhitanye. Remi Ngabo Nziza, BTN TV mu karere ka Kamonyi mu majyepfo y'u Rwanda. Thank you.
Thank you.